nta mwana gisi umuntu ni nk'umubyeyi umuntu uko ikibuno cyawe gisara kuzi ibyo se yabigusekera ko cyasaga umukara nyine hanyuma se uwo bari kumwe we ni siliva ni zahabu ni gorudi kuguseka yaba ari kubikurayo ko n'ikimenyimenyi ushobora kureba ku gasenegali k'uwo mujama gukira uwo mwaka ugasanga bigufasha gusenga kangahe ariko mabi abahungu ni imbwa pe imbwa sengutse none se wifashe ukanyanga abafite gahunda bagahita banyitorera uba wungutse cyangwa ubuhombye nyine nge ndi kukubaza aho uri guhera ubita imbwa ni kuri byose icya mbere waransize uzi ko ngiye kubabara icya kabiri mitamura n'ukurenzeho bugumyaho yaba murenzeho ngute mukumakaya mu rukundo Tony utazitiranya ibintu after and before ari uwabanje n'uwakurikiye imbwa niyihe n'umugabo n'uwo imbwa niyagiye umugabo n'uwaje ndagusobanurira neza kandi ziraza gufata Tony ndamutse ndiriye ku biryo nkabisigaza hanyuma Gilbert akaza kurya ibyo nasigaje kubariye kuri ibyo biryo umugabo n'uwe imbwa niyi imbwa niyariye kubyo basigaje ari uwabanje n'uwakurikiye imbwa niyihe n'umugabo n'uwo imbwa niyagiye umugabo n'uwaje utazongera kwitiranya ibintu rero hajya ngo ninde mwakundanaga si cyatwirise hanyuma uwo muri kumwe ninde iryo ni ibanga ryacu uwo mujyama ari munsi ya twira inshuro 1000 n'ikimenyimenyi banza atamufungira n'udushumi tw'inkwere kubera iki se buri ikizakwereka ubutipe bw'imbwa bukunda guca mu nzira z'abandi banyuzemo kandi ugasanga buri kwishira hejuru Tony icyambere Jema Bimbe ni wazu nyinenekaho uri kwishimira ibyishimo ngiye nahaze kera ubu ngubu nanisoni ufata uwo mujama ukumva rutu wa mbere 100% aramuruta ugira ngo sara aho bahurira Tony aho ngaho muribeshya cyane icyambere twiriye gutaye ubu ngubu aripoweye kandi mujya gutandukana nta kintu utari wamukoreye ubu ngubu bwabukeye twiriye fataga zeru ubu uri kubuha uwo mujama kumva ari mu yindi si nawe n'ubujiji no kutamenya icyambere yajyanye nuko yaguhaze ubu niyo akubonye akubona uri dawuni reka sha uribeshya niyo yabona umukunzi wanjye byonyine yahita yifuza kungarukira ariko arakugarukira intano ijyamo izindi nkundo warayitwaye space yakira gutugambo twiza yaruzuye ukeka ko amaso yayoboye indindagizi ikakuzaho we nayo afite ngo muyobore kubari beza ariko se mabiko murabyakubabaje nka ari wowe hama hamwe nkubwiza ukuri Jema Bimbe sinyukunda abantu mwishira hejuru mu gakabi hata umutipe ngaziyahura ku bwawe gahandi ngo udahari niyabaho ese basi ugiye kuvugerera jambo uba wumva ari wowe bere ryamwonyeje kuva kivuka ariko ujye munyakarenge byishimo bye urange we rero Mabimbe ikintu nasinye niki nanga ikintu cyatuma mbimbwa bigezaho hata umuswa tumaze amezi 2 duhuye akibwira ko dutanye nabo buri ikintu kimwe abakobwa mwibeshya mutari muzi ni iki ngiki umutipe akwanga afite undi kurenza agiye kureba icya kabiri kubijyanye na keya abagukubye muri make gusigara wirema hagati muzika zakugarukira ibyo biba biri dawuni cyane ariko mabibone bwajya mu rukundo ho rimwe ntago ndajyamo kandi wabona ukunda kunywa amayoga cyane rwose ubwo si ifite agaciro nibi ntukagereranye inzoga n'ibintu by'amafuta icyambere urukundo narujyamo nka rushobora gutanga keya no kwitetesha nabyo nabishobora imoso zaje se no kurira wabishobora ariko Tony aho nubona Mabimbe ukagira ndibimbe narize ayo narize bankubitira guti karamu ubu ngubu aho kugira undize nakurize ku imitima yacu iba yarirabura yirabujwe n'ikisaka rutarajya mu rukundo ngo bakubabaze kwirabura k'umutima w'umuntu se byose bikorwa no kubabazwa mu rukundo neva uribeshya hari n'ukuntu ushobora no gusukamo akarikeri ukumva ubushagarira bugeze ku mutima vurema ariko mabi njyewe urasitsa rwose ni wowe gufata abantu bakundana ukabasuzugura ukabereka uburyo ki bari guta igihe mbese wowe by'ukora udata igihe ni nk'ibi burange we rero Mabimbe ngendera kuri ya gahunda kejeri wishare njyewe Mabimbe sinzigera na rimwe n'igihe cyanjye ngo umutima wanjye ngiye kujyana mu badada kuko icyambere ni ugutigiye mu bintu bitazaramba kandi icya kabiri igihe kirahenda igihe nafata rero ngo ngiye gushaka uwo mwari nga mu rukundo urwo rukundo nazampfunyikira ngo ndutahane uwo mwanya nakangiriza ngutyo nawe ushakamo ibiceri nkaguramo indangamiro shama bereka nigendere gusa ibyo bintu byawe bizaguhera yaba ikigo ryaragusize atakubomoye kazu wumvije story ya Bitovene ejo bundi Bitovene umuvukana na Twirisi igomani yabaye ikisekana nuzi ko yateye indateta ariko nago yigize amushaka
yaramushatse igihe gito bahita bananiranwa bamufunze se ko yamushatse akiri muto oya sibyo yewe none kuri gucagasa inkuru none se ubundi kazureba nawe ubundi umuntu mwabyaranye nimubane aba ari umugore wawe aba ari umugore wawe ariko mo gake yes urakoze cyane ariko ni mo gake uwo mugore umufiteho uburenganzira cyangwa ntabwo umufiteho yes urabona oya nabyawe urabona ikintu kimwe wemerewe ni ukujya gusuhuza umwana no kumuha ibyo akeneye oya sinjye turi kuvuga kuri Bitoveni ibyo ndabyumva cyane aho twakomeza inkuru noneho Bitoveni yafashe Ndamage ari kwifayiza yifayiza iki ari kuri teta nyine ubwo byaje kurangira bite dore Bitoveni yari ari ikibungo mu mujyi baba baramuhamagaye barabimubwiye Kazu akimara kumva ko ari teta umumotari yaramuhetse yaje kamura imyenda ye yari yambaye kubera iki kurira ako burangiye uri umuryango iyo nkubonye mbona ari injiji ndacyakubwira yabaye akahageze idirishya n'urujya babikuyeho ari injiji mu gihe ari guteza urusaku ngafasha abantu baruzura barahuru Nyamugabo bayatse ijambo muri ako kavuyo kabo bantu ati uwo dufashe niki afasha bake Bitoveni n'umujinya mwinshi bazamuye ijambo nguyu mugabo mufatiye ku mugore wanje ari no gushaka no kugwana nawe aho nanjye mbafashe bamindishye yakababaro wowe mbabarira umbaze ngo tete yavuze ngute iryo ni ryo riri kubura ngo nuzuze ko inkuru nayumvise tete ubwo yarahagurutse twese dutega amatwi tugira ngo afite isoni n'ikimwaro tugiye kumva ngo uyu musazi adusanganye n'umugabo wanjye mu nzu kandi ikindi kintu afata umwana wacu akamugira uwe ahita asaba abayobozi bari baraho kubaza uwo musazi ikibimutera Bitoveni se ni umusazi nanjye nakemeza ko uriya mwana ari uwe ibintu byamushizeho kubera kumwitaho none ngo ariyitirira sha nawe iyo uza kuba uhari baba baragufunze bakagufunga ukanavurirwa n'indera wari bubasobanurire impamvu yo kuvuga ko ari uwe ukavugaho tete na Bitoveni bahuriye nese bakunana nibararaga muri kakazu ko kwa Samweli wowe ndumva n'urukiko wari kurunyuramo kuko ufite ibiburi byinshi twaravye mu irangamimerere dusanga umwana n'uwo Ndamage bashize ariya Bitoveni na Ndamage umwana ahitamo Ndamage n'akana n'uwo n'imisaya umwana asanga Ndamage pe gusa uwo mwana w'uruhinja asanga Ndamage gusa akana n'uwo n'imisaya neza Ndamage ko nzi ko afite ifavure n'ibyanwa uwo mwana yavutse wowe menya ko bose bazize kuvuga ko ari umwana wa Bitoveni cyo koza abakobwa n'abahemu pe yaremeye amufasha muri buri kimwe nari kumutuburira sha agahinda kazi nyirako n'abari mu isheni bazize umunwa wabo reka ngende sheri wanjye ndamusezerera uyu munsi sha icyo gitekerezo nicyo nanjye basa dunda reka nje kuyikatira kwikusigaye ureba nk'umuntu wishwe n'ibibazo vi shabyihorere mwana ubu se subizi ko twatandukanye na Tony ibyo narabimenya kandi naranabishima ubundi y'akabebi kakuzanyeho kabiri uhita ukajugunya washa mwana akuguze gisi wawe uguze igura na gisi wawe ushari kumwe n'undi muntu biba ari sawa cyane kuko bose baba bari dawuni imbere yawe shamba bimbe mwana byihorere ako twi uramenya utazabima hari igihe mba ndi kukubona nkabona uzadutenguha wabikuyeho guhagarurira umuntu w'umusore nkawe ukumva ukiri muri rwa rukundo ruri puwa nk'umukobwa yanakwanga ukumva wanarira sha mwana gisi umuntu ni nk'umubyeyi umuntu uko ikibuno cyawe gisara kuzi ibyo se yabigusekera ko cyasaga umukara nyine hanyuma se uwo bari kumwe we ni siliva ni zahabu ni gorudi kuguseka yaba ari kubikurayo ko n'ikimenyimenyi ushobora kureba ku gasenegali k'uwo mujabo gukira uwo mwaka ugasanga bigufasha gusenga kangahe sha mwana gusa umenye ko icyatumye mwivumburaho ndi kucyicuza ubu nataye umutwe sinyiri twiri wa kera ntiwataye umutwe ahubwo wataye ingofero kandi kizakubwira umugabo mbwa mu bibazo abanza guta icyubahiro cye nkawe ko mbona wataye bonjour Paris ingofero yatumaga abakobwa bagusarira urumva usigaranye iki nasigarana iki se kubona bimfitiye abonye undi uramenya utazaba nka bamwe mbona abahe ugasanga tipa arifashe arashatse hanyuma agatangira kwitera icyizere imyumvire nk'iy'abasaza ikibebi cyanyuraho ntanahindukire ubwo n'ubukaritasi wanjye mu gihe ni papisi yagutaye cyangwa ukayita remove and delete ukamuta muri bin ugashaka abandi ariko mwana uguze kisi yamaye uguze ibintu twagakoranye ibyo ni ibintu toto by the way kisi ni ikintu kiri public cyane ni nko gufata ibere rya mama wawe ugafuha ko barumuna bawe barinywaho hari abeza bamurenze kandi si we kamara kandi Imana iravuga ngo nuba ikigoryi nzaguha
ariko birashoboka kubona abandi. Rudakuba kuri kugenda wisharirije byakugendekeye gute? Sha mwana ngiye gukatira sheri wanjye yaguciye inyuma se? Oya sha byihorere mwana, naje gutahura ko badukoreye inama, ubundi nginkoni ikubise mu cyeba mbere yo kuyitangura abanza ukayivuna. Aha ibintu uri kuvangamo imigani ndumva bikaze. Wowe ugira sheri? Cyane rwose dukundana nk'ugwa Juliette na Romeo. Ubuzi by'urata ubwo uri kwishwa wibwira ko bakundanye iminsi igera mu cyumweru. Mamaga ko bababayera sha nkwiye gusoma inkuru nkayirangiza. Hello guys, baba content creator mumeze gute? Guys, njana kongera kubabwira ko icyanzu.com ari cyo gisubizo cyanyu mwebwe aba content creator. Uhora wibaza ngo twiri comedy kuki mfite ishusho nziza, kuki video yanjye isa neza, kuki amajwi yanjye ari hejuru. Igisubizo nta kindi, icyanzu.com. Guys, ushaka ibikoresho byose byagufasha gukora video zawe neza, na content yawe ikakundwa cyane, ikarebwa n'abantu benshi, bakayiguma paka video irangiye. Nta rindi banga, guna no mu icyanzu.com tukweka igisubizo cyawe. Urasanga amatara meza, tripod, video making ndetse na sound maker. Guys, wowe mu content creator rero visit icyanzu wihahire.